always kumbuka. Hello once again, ladies and gentlemen. This is Story always kumbuka. As usual, ninjye cishama cyangwa ibisanzwe. Nizere ko mwamaze gukora subscribe, like, share and comment. So guys, rero iyi nkuru nakomeje kugenda nyumva, nayumvishe ku munsi w'ejo mu masaha ya saa 10. Mbanza kutabita attention cyangwa nzi ko ari ibintu byo gutwika, ariko noneho komeje kwikurikirana nono nsanga noneho ibi bintu bishobora kuba bikaze cyangwa se bya bintu bishobora kuba ari byo koko. Nanjye nagize gutya nkora muri wino ndagenda nkora ubushakashatsi ndebe ko koko byaba ari byo. Ese nibyo koko uyu munyarwenya wacu yaba afunze cyangwa se yaba nyine afungiye mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi, dore ko byakomeje kuvugwa. Ese wabuze ikintu yazize? Ese nawe wabyumvishe gutyo? Gusa rero haguma hano hamwe mubwire uko bishobora kuba bimeze. Nyaxo n'umuntu udakunze kujya mu itangazamakuru cyane, cyangwa se ubone hari ibintu arimo aratangaza nenda mu itangazamakuru kugira ngo ubone ko hari ikintu yaba arimo arapanga cyangwa se hari ikintu yaba afite, biba bigoye kubimenya. Ni nayo mpamvu ibi byose byabaye nyine twamanje kubyumva nka rumors tugira ngo bya bintu sibyo nyine, kubera ko nta muntu ubuzi ngo Nyaxo ari mu biki, ari gukora ibiki. So rero ukuntu bimeze cyangwa se ukuntu byaje kuba bigenda, uyu Nyaxo yaje kujya mu gihugu cy'u Burundi. Noneho kujya mu gihugu cy'u Burundi biba bizwi na timu ye n'abandi bantu bari aho hafi. Mu itangazamakuru nakubwiza ko abantu bari bazi ko Nyaxo ashobora kuba ari mu gihugu cy'u Burundi, nta muntu bizi. No kuvuga ko uyu Nyaxo yafashe iyi muhanda rigeza mu gihugu cy'u Burundi. Nimba yaragiye mu bintu bye, nimba yaragiye gutaramirayo ntago tubizi, ariko Nyaxo kugeza kuri ubu ngubu afungiye ariya mu gihugu cy'u Burundi. Ukibaza uti afungiye iki? Nanjye nicyo ngiye kukubwira, kuko ntago Nyaxo nitwigeze kuva muri saga hanenda amwe dusanzwe tumenyereye tuvuga ngo uyu musore ngo hari deni yari ahantu runaka ngo nagera baramufunga, uyu musore ngo byagenze gutya ngo nagera baramufunga. Ntago ibyo ngibyo tubizi. Kumva noneho kugera mu gihugu cy'u Burundi, uyu Nyaxo ngo kuri airport, bakigera kuri airport, Nyaxo nyine aho ngaho nta muntu bizwi na timu ye ko ari abo mu Burundi nabo bari bajyanye. Nta n'umuntu uzi ko mu itangazamakuru bimeze bite, cyangwa se umwe umusitari ajya mu gihugu runaka nene ugasanga abanyamakuru n'abandi bantu bagiye kumureba cyangwa se bagiye kumwakira, cyangwa se nenda n'abandi bantu bari aho ngaho. Ibyo nta muntu wari ubizi. So no story rero imeze ite? Uyu Nyaxo ngo bakiri kuva ku kibuga cy'indege ngo baje kwitambika imodoka ya Perezida Pierre niwe na Perezida w'u Burundi. Baje kwitambika imodoka ya Perezida y'u Burundi ngo banga katambuka. Yamaye wanze katambuka. Uribaza umuntu nka Nyaxo ahantu hariho hose mu gihugu runaka, perezida aba yubashywe, abareka gatambuka mbere. Nibonye imodoka ze mutwe mu muhanda murahigamira we agacaho. So ugahita wibaza aba Banyaxo babikoze bate? Rero bakimara gukora ibyo ngibyo, Nyaxo na timu yiwe abo bari bari kumwe bose bahise bafatwa, batabwa muri yombi n'ubutasi bukuru bwa guverinoma. Si ibyo gusa, noneho icyaha babashyizeho kiraremereye, ntabwo ushobora gupfa kugicika
keretse niba mu buryo bwa politiki cyangwa bwa diplomasi ntabwo tubizi, kuko icyaha bashyize kuri Nyaxo ni icyaha gikomeye cyane, ni icyaha kiremereye, ahubwo gishobora gukatirwa n'igihano cy'urupfu ku bantu baba bagifite, kuko icyaha bashyize kuri Nyaxo cyangwa icyaha bari kumushinja ni ugushaka kugirira nabi perezida w'igihugu cy'u Burundi. Uri kumva ibyo bintu nk'uko byarambwe ukuntu bikomeye, ngo ni ugushaka kugirira nabi perezida w'igihugu cy'u Burundi, kugira ngo ubwo ntabwo tubizi nk'uko byarambwe, uko dusanzwe tuzi umunyarwenya nka Nyaxo hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, yewe na hariya mu Burundi arazwi ko n'abantu bumva ikinyarwanda. Nenda abo ngabo barinda perezida bo ntibaba bamuzi, cyangwa se na perezida bo ushobora gusanga nawe atamuzi, ariko nk'uko byaramwe ibi bintu ni hano rikomeye kumva ubutasi bw'ikindi gihugu cyangwa se ubutabera bw'ikindi gihugu bushinja umuntu w'umunyarwanda w'umukomediye gushaka kugira nabi perezida w'igihugu. Ese tukibaza, ntabwo bari bazi ko ari perezida se ngo bamuhigamire ku kibuga cy'indege? Ibyo ntabwo tubizi. Byagenze bite kugira ngo ayo makosa angana gutyo, amakosa aremereye gutyo abeho batazi ko ari perezida w'igihugu? Nta protocole bari bafite ngo bamenye ngo uyu ni perezida w'igihugu bamuhigamire. Rero kugeza kuri ubu ngubu Nyaxo amakuru ngiye mfite angeraho nuko afunzwe, kandi afunzwe n'unuza ya politiki ya perezida ikomeye hariya mu gihugu cy'u Burundi, ashinjwa nyine icyo cyaha cyo gushaka kuza kugirira nabi umukuru w'igihugu, perezida w'igihugu. Oh my goodness, ibi bintu mwuka byaramwe birababaje. Aya makuru nguhaye kuri iki cyumweru mu gitondo, narayarayeho nshaka kumenya koko ibi bintu nibyo, ibi bintu bari kuvuga koko nibyo. Ntibumva ko ni ibintu bibabaje mwuka byaramwe, muri abantu bakuru musegere Nyaxo, kuko iki cyaha kimuhamye n'u Rwanda ntabwo rwabona uko rubikemura. Ntabyo Nyaxo diplomasi umuki kuvuga umunyarwanda wagiye guhungabanya umutekano hariya mu gihugu cy'u Burundi, urumva ko ni ibintu bikomeye cyane. Kwitabika imodoka y'umukuru w'igihugu ni icyaha kitababarirwa. Ushobora no kuba nyine wagambire nyine kari agaco, ibyo na hano mu Rwanda witambitse imodoka y'umukuru w'igihugu nuko bigenda, baragufunga bakanagushinja ibyo byaha byose. Ngende kwibaza nta protocole bari bafite hariya muri kiriya gihugu kugira ngo ibamenyeshe cyangwa se ibabwire ni uyu ni perezida mu mugendere gutya, mukajya kumwitambika. Nyaxo uri iki? Ntabwo tubizi. So rero guys, eka iyi nkuru dukomeze tuyikurikiranire hafi, hanyuma tumenye ngo koko se nibyo cyangwa se ntago ari byo. Nanjye ndaba ntegereje nshaka kumenya what is going on, update kuri update. Niyo byabasanga hapi ndakomeza nyabakurikiranire, kuko muri weekend murabizi biba bigoye, ariko ndigomwe ndavuga ni reka mbanze mvuge ni Nyaxo bimeze bite, mwe mudukurikira mumenye situation Nyaxo ashobora kuba arimo ikomeye kurenza izindi situation zose yaba yarigeze anyuramo uyu musore. Birakomeye bantu banjye, icyo cyaha ashinjwa ndaza kukurikirana neza mu Burundi, numve icyo itegeko ryaho riteganya ku muntu wakoze icyo cyaha, kugira ngo tubikurikirane neza, tubinonosore, tumenye ngo se koko uyu musore tunakonfirme, tumenye ngo Nyaxo koko ibi bintu yaba yarabikoze, cyangwa se n'uburyo bwabujishijwe kutamenya ngo uyu ni perezida, ariko perezida nkurikije protocole afite imodoka ze cyangwa se n'ibindi byose yabimerekeje ubu bibona. Rero Nyaxo ari harafunze n'abantu bari kumwe bashinjwa icyo cyaha cyo kuvuga ngo bashatse kugira nabi umukuru w'igihugu, perezida w'igihugu cy'umukuru cy'u Burundi. Ibyo bikaba byarabereye hariya ku kibuga cy'indege cy'u Burundi gikuru, byabaye ku munsi wo kuwa gatanu, I think. Ntabwo byamenyekanye, byatangiye kumenyekana guhera ku munsi w'ejo. Nanjye
mbiraraho mvuga ni reka menye n'ibiki bijya mbere n'ibiki byagenze gute. Ladies and gentlemen, mwakoze mukomeze mukuri like, share and subscribe. Hanyuma indi update za kuri Nyaxo ndaza kuba mabaye kugira ngo byose tubivugira hanga tumenye ngo byagenze gute. Hasta la vista, Imana ikomeze barinde kandi mukomeze mugire impera z'icyumweru nziza, dore turi mu minsi mikuru. Munywerese mutware neza, hanyuma Allah cyangwa se subhanahu wa ta'ala komeze abahe inema n'ubugingo buhoraho. Hasta la vista, agoba ndabushisha makeya. Izindi stories ku mbuga ni mukanya ku bindi bigiye bitrendinga hano muri iki gihugu cyacu. Hasta la vista, bye. Turabakunda cyane ukuntu mbakunda manumva natagenda, ariko reka jye gukurikirana ibi bya Nyaxo.